Yesu nashimwe bakozi Imana bene data. Imana duha n'umugisha mu izina rya Yesu. Tubifurije kugubwa neza, tubifurije ibihe byiza mu izina rya Yesu. Ubwo duheruka kuganira ku magambo y'Imana, twaganiriye ku magambo y'Imana ari muri Zaburi 105:4. Bibiliya yatongo dushaka Uwiteka n'imbaraga ze, mushake mu maso he iteka ryose, ngo mwibuke imirimo itangaza yakoze, ibitangaza bye n'amateka yo mu kanwa ke. Dusoma na Zefaniya 2:3, aho mushaka Uwiteka mwabagwa neza bo mw'isi mwe, bakomeza amategeko ye, mushaka gucyanuka, mushaka no kugwa neza, ngo hari muzahishwa ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka. Haleluya. Ndimo babwira ko nari mu Rwanda nagiye gusenga, nigisha amagambo niko nababwiye, kandi ababwira ni mujya mubona n'amasengesho atambutse nkuko byari bisanzwe, muzajye mugihanganira nyine, ahanini no kubera connection. Hanyuma uyu munsi ndifuza ko tuganira ya magambo Zefaniya yavuze kuri 2:3, hariya usoza ngo hari mushaka kuganeza kw'Imana, mugashaka gucyanuka kw'Imana, ngo muzahishwa ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka. Tugiye kuganira rero kuri uwo munsi w'uburakari bw'Uwiteka, ibyo nifuje ko tuganiraho. Murabizi kuri Uhurwa TV hajya kunda kunyura ingisho zo kubohoka za deliverance, nibyo, ariko n'inyigisho z'ubugingo cyangwa se Imana ishaka ko tubwira abantu nazo tugira umunsi wo kuzitambutsaho iyo tubonye uburyo. Tukiganira ku munsi w'ubukwe bw'Umwami Yesu, abahanuzi benshi bagiye batandukanye bagiye bahanura kuri uyu munsi, cyangwa se bavuga kuri uyu munsi bahumekewe n'Imana, cyangwa se bakora komanteri kuri uwo munsi. Haleluya. Uyu munsi wa none abantu benshi usanga barimo baravuga ngo ntabwo umunsi uzabaho, iyo umuntu apfuye imperuka iba yageze. Bamwe ati twavutse bavuga ngo imperuka izaba, ati ntabwo izigera iba. Abandi bati iyaba yari ibaye isi karangira. Mbega bagenda bavuga ibintu bitandukanye ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka. Nibyo mu kanya tugiye kuganiraho, niturangira dusenge kandi turaza kugira ibihe byiza mu izina rya Yesu. Reka dusenge dushimana ko itwemereye kuba muri uyu munsi, cyangwa se muri uyu mwanya uko twasenga Imana yo kuganira ku magambo y'Uwiteka mu izina rya Yesu. Turabushimye uhoraho Mana ikomeye, tuguha icyubahiro, tugushimye ko tugejeje muri amasengesho turi amahoro. Izina rya rishimwe kandi rihabwa icyubahiro. Nciye bugufi hamwe na bene data turi gusengana bari mu bihugu bitandukanye, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, wowe ushyirwe hejuru. Duhamagaye ubwami bwawe n'imbaraga zawe kuganza no gutegeka mu izina rya Yesu Kristo, mu miryango yacu, mu kazi aho dukorera, aho twirirwa, turinginga umwuka wera kuganza ndetse no gutegeka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turasenze kugira ngo Uwiteka mwami utugenderere, buri muntu wese umugenderere uko agukeneye, umwiyereke. Abafite ibyifuzo bitandukanye turabasengeye, umve gusenga kwabo no kwinginga kwabo mu izina rya Yesu Kristo. Abarwayi bakize, afite ibyifuzo bitandukanye by'ubuzima bwa hano mu isi, Uwiteka ubatabare kandi ubagire neza. Buri muntu wese abone neza n'urukundo rwawe. Ikiruta byose utabarire ibyaha byacu n'ibicumuro byacu, kugira ngo wa munsi w'imperuka tuzagaragare tudatsinzwe, tutisha mu maso y'Uwiteka, ahubwo amazina yacu azahamagarwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze Uwiteka, turagushimira ko kumwe natwe muri amasengesho. Tubisabye Imana Data, Umwana ndetse n'Umwuka Wera. Amen. Haleluya. Yego, Imana ibahe umugisha. Tugiye kuganira ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka, cyangwa se umunsi w'ubukwe bw'Umwami Yesu. N'abantu benshi bagiye bahanura cyangwa se bakavuga amagambo akomeye kuri uyu munsi.
tubonye nka Mose 5:18. Mose yavuze ngo muzabona ishyano mwabifuza umunsi w'Uwiteka mwe. Mbese uwo munsi Uwiteka murawushakira iki? Uzaba ari umwijima ntabwo ari umucyo. Uzaba ari umwijima si umucyo. Ahangaha Mose yarimo arabwira abantu bifuza umunsi w'Uwiteka. Bamwe nari maze kubabwira bavuga ngo ya imeruka yari ibaye. Ati bantu bakire bagashya inyubako zigahomboka, abakire batwirataho bagahora n'akaga. Hari abantu bavuga batyo. Mose yaravuze ngo aba bantu ngo bazabona ishyano kuko uyu munsi w'Uwiteka ni umunsi mubi. Mbega yarimo abwira abantu aravuga ngo ntabwo ari umunsi ukwiye kwifuzwa. Si umunsi nk'umwana w'umuntu yakifuje ko wabaho. Ngo ni umunsi uzaba wuzuye umwijima ukomeye cyane. Ntabwo ari umucyo uzigerwa kuri uwo munsi. Ngo ni umwijima uteye ubwoba. Mu bityo ikiremwa muntu ntabwo gikwiye kuba cyakwifuza ko uyu munsi wakabayeho. Ahubwo twakwiye gutinya ko uzabaho tugakiranukira Imana, ariko ntabwo twifuje ko uyu munsi wakabayeho. Kuko nutaguhitana cyangwa se nutakubera umwijima, wenda umwana wawe, ababyeyi bawe, inshuti zawe, abavandimwe bawe, ushobora kuzabera umwijima. Kuko Yesu yaravuze muri Matayo 24 ndetse na 25 ngo abantu babiri bazabasangira ariko umwe agenda undi asigare. Abantu bazaba barimo guhinga mu murima ari babiri, umwe agenda undi asigare. Abantu bazaba baryamye ari babiri, umwe agende undi asigare. Bazaba barimo basya amasaka ku rusyo, umwe agenda undi asigare. Byari magambo abantu bifuza uyu munsi w'Uwiteka bafite ibibazo kuko uyu munsi uzaba ari mubi cyane, uzaba ari umwijima. Ntuzabura inshuti yawe hitana, ntuzabura umuvukano hitana. Ngo bityo ikiremwa muntu gikwiye kwifuza uyu munsi kuko ngo azaba ari umunsi w'umwijima ntabwo ari umucyo. Uwo ni umuhanuzi Mose wabivuze 5:18. Undi muhanuzi witwa Sefaniya 1:14 ngo umunsi ukomeye w'Uwiteka uri bugufi ndetse umuhindo wawo ugeze hafi kandi urihuta, ngo intwari irataka inyinyiwe. Bakozi b'Imana bene data, Sefaniya 1:14 yarahanuye avuga ngo uyu munsi w'Uwiteka uri bugufi, cyangwa se umunsi w'uburakari bw'Imana uri hafi. Ngo ndetse n'urusaku cyangwa se ibimenyetso bigaragaza ko uyu munsi uri hafi birahari ndetse ngo biranihuta cyane. Haleluya. Imana iradusaba kugira ngo tube twera mu mitima yacu kuko n'Uwiteka nawe arera. Dushaka Imana, dushaka no gucyanuka kwayo ndetse no kwera kwayo kugira ngo tuzahishwe uyu munsi w'uburakari, uyu munsi w'umwijima, uyu munsi mubi utarigera ubaho, utazigera wongera no kubaho. Imana iragushaka kugira ngo ukiranuke. Haleluya. Usenge wubahe Imana, ndakubwira nibwira, kugira ngo tuzabashe guhishwa kuri uyu munsi w'Uwiteka. Twe kwihakana Imana tugeze mu bibazo, twe kuyibangikanya tujya mu mbaraga z'umwijima, ahubwo twizere Imana mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo uyu munsi w'uburakari tuzabashe guhishwa, twe kuzatinya mu maso y'Uwiteka. Haleluya. Ukomeje hano kuri 15, Sefaniya 1:15 ngo uyu munsi ni umunsi w'uburakari, ngo ni umunsi w'amakuba n'umubabaro, ni umunsi wo kurimbura no kwangiza, ni umunsi urimo umwijima n'ibihu, ni umunsi w'ibicu n'umwijima w'icuraburindi. Sefaniya yakomeje avuga uyu munsi. Urebye imvugo ya Sefaniya, uyu muhanuzi mutoya wo muri Bibiliya yagiye avuga, ni umunsi yameze nk'urimo gutanga itangazo. Arimo abwira abantu avuga ati mw'abantu mwe, ni umunsi w'uburakari. Uburakari uzabona iyo ufite umujinya cyangwa se ufite uburakari ushobora no kuba wakora ibintu bidakorwa. Ngo ni umunsi w'amakuba n'umubabaro utarigeze kubaho. Abantu bazabara uwo munsi, abantu bazaboroga uwo munsi, abantu bazataka uwo munsi, abantu bazavuza induru uwo munsi. Ngo ni umunsi wo kurimbura no kwangiza. Hazangirika ibintu byinshi, hazarimbuka ibintu byinshi. Haleluya. Wa mugani ibintu byose umuntu mu isi bizangirika, uwo munsi bizarimbuka.
ngo ni umunsi mu mwijima n'ibihu, ngo ni umunsi w'ibicu n'umwijima w'icuraburindi. Uzawuza umwijima, uzawuza ibihu. Ni umunsi w'umwijima, ni umunsi w'icuraburindi, ni umunsi udasanzwe mubi, ariko ni mubi ku banyabyaha, ni mubi ku bantu batumvira Imana, ni mubi ku bantu batakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ni mubi ku bantu birengagiza ubutumwa bwiza. Ubu ngubu niwo munsi niwo uzabera mubi. Haleluya. Zefaniya 1:3 turakomeza avuga ngo ni umunsi wo kuvuza impanda n'induru bivugira imidugudu y'ibihome n'iminara miremire. Ngo ni umunsi wo gukoma induru ku banyabyaha, ni umunsi wo kuvuza impanda, ni umunsi imidugudu n'ibihome n'iminara miremire bizaba birimo birasenywa, biravugirizwa induru, bigahanuka, bikikubita hasi. Ngo ni umunsi uteye ubwoba. Haleluya. Imana yakoze igisa nk'ibyo bintu mu isi. Iyo dusomye Yeshuwa 6 turabona uburyo Yeriko yahirimye, bayizengurutse inshuro 7, hanyuma bavuza impanda ngo ya 7. Barasakuza, bavuza urusaku, ngo Yeriko urukuta rukomeye cyane wari rwarabananiye gutambuka, rurariduka, ruramenagurika. Bisa nk'ibi rero, ni umunsi ibintu byinshi bizangirika, bizamenagurika, ni umunsi w'uburakari bukomeye. Yoweri 2:1 nawe yavuze iby'uyu munsi. Aravuga, nimuvugirize impanda i Siyoni, muvugirize induru ku munsi wanjye wera, abatuye mu gihugu bose bahinda umushyitsi, kuko umunsi w'iteka uje ugeze bugufi. Mu by'ukuri tujya twumva inyigisho zitandukanye kuri YouTube, mu nsengero, ku mateleviziyo agiye atandukanye, ariko dukeneye no kubwirwa iby'iminsi ya nyuma cyangwa se iby'umunsi w'iteka n'uburakari bw'Uwiteka. Yoweri 2 avuga ati, ngabona impanda zivugirizwa Siyoni, ngo bavuza induru. Ijambo induru riri kugenda rigaruka. Ngabatuye igihugu bose ngo bahinde umushyitsi, kuko umunsi w'iteka uje ndetse ugeze bugufi. Umunsi w'Imana uri hafi, isaha n'isaha imperuka yagera. Haleluya. Ariko itorero ni umugeni, kuko bivuga kenshi ko itorero ari iki? Ari umugeni wa Kristo witeguye gushyingirwa umwami Yesu Kristo, cyangwa se umugabo Yesu Kristo. Aya magambo rero arabwirwa itorero. Itorero nitwitegure umunsi w'ubukwe bw'umwami Yesu, umunsi w'ubukwe wo gushyingirwa Yesu Kristo. Itorero ninde? Itorero ni njyewe, itorero ni wowe. N'abantu bakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo. Ni twebwe torero. Haleluya. Hari irigaragara, hari itagaragara. Kuriya tujya mu rusengero ushaka kuvuga ati wenda ni itorero, ariko umukristo ahari hose hirya no hino ku isi ari mu itorero rya Kristo. Ngo twitegure rero umunsi w'ubukwe wo guhabwa umugabo, wo gushyingirwa umwami Yesu Kristo. Haleluya. Ibyaheshuwe 19:7 ngo tunezerwe, twishime, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwami, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Umugeni ni njyewe, umugeni ni wowe. Haleluya. Mujya mwumva ka kadirimbo bajya bakunda gushyiramo iyo umuntu yapfuye, ngo umugeni aratashye, umugeni aratashye. Ngo tunezerwe, twishime, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Aba bahanuzi babona umunsi umeruka, babona nkaho rwose urabayisho, babonaga ngo subegereye, kandi kuko niko kuri. Yesu yaravuze ngo dore ndaza vuba, nzanye ingororano. Sibyo? Hego abantu babera baso ubugingo bwabo. Niba birivuga ko umunsi umwe ku Mana ari imyaka 1000, iminsi 1000 kuri twebwe ari umunsi umwe ku Mana, Yesu akavuze ngo dore ndaje vuba, kandi akabashize imyaka 2025 Yesu abayeho. Urumva ku Mana ni nk'iminsi igeze nko muri 2 n'ibindi bikeya cyane Yesu yaba amaze abayeho.
Bivuze iki rero? Urumva isa n'isaha wa mugane imperuka yanaba. Haleluya. Ngo twitegure rero kuko ubukwe burasohoye, ubukwe buri hafi. Haleluya. Tutangiye gushyashyana, tutangiye gushaka imyambaro yo kwambara, gucyanuka kw'Imana, kwera kw'Imana. Hano komeje 8 ibyashije 19:8 ngo kandi ngo haye kwambara imyenda y'igitare myiza urabagirana, mwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye. Uwo mwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gucyanuka yabera. Nk'ukuri Bibiliya irasobanutse. Uyu mwenda nari mbabwiye ngo dutangiye gushyashyana twambare umwenda w'igitare mwiza urabagirana. Kandi uyu mwenda ni imirimo myiza yo gucyanuka yabera, n'urukundo no gufasha. Haleluya. Minsi ejo twari turimo turavuga ati umukozi w'Imana Theogene yakoreye Imana, aririmbira abanyarwanda. Mureke tujye gikora cy'ukuntu dukora tumufashiriza umugore we. Byarabaye. Haleluya. Byageze gute? Byarabaye. Ngiyo rero imirimo, ngiyo rero imyambaro, ngiyo gushyashyana twishakira imirimo izaduherekeza. Ngo umwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gucyanuka yabera, niyo myambaro, niko gushyashyana, gukiranuka, gushaka gukiranuka, kubaha Imana, kumva Imana, niko gushyashyana kugira ngo ubu bukwe tuzabashe kubutaha mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana dufashe cyane. Dusomye hano ku 9 ibyashije 19:9 dukomeje hasi, ngarabwira ati andikuti hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama, kandi ati aya ni amagambo y'ukuri kw'Imana. Ahantu hose muri Bibiliya uzasanga ngo aya ni amagambo y'ukuri, cyangwa Yesu avuga ati ndababwira ukuri, uzamenye ko ayo magambo ari complete. Ayo magambo rwose yemejwe kandi yizewe ari ay'ukuri koko. Ahantu hose uzasoma muri Bibiliya ngo ukuri, uzamenye ko ari ukuri, kuko Imana yacu ni ukuri. Ariko Satani ni ikinyoma, ni se w'ibinyoma. Ariko Imana yacu ni papa w'ukuri. Ngo arabwira ati andikuti hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama, kandi atayo magambo y'ukuri n'ay'ukuri kw'Imana. Reka nkubwire, uzi ko watorewe kuzamura ubwo bukwe? Ndakubwiza ukuri, nta muntu n'umwe ushobora gufungura video y'amasengesho, video y'ijambo ry'Imana arataratorewe umunsi w'umwami Imana. Ntibishoboka. Waratoranyijwe. Haleluya. Urahirwa rero kuzaboneka muri buno bukwe bw'iki, bw'umwana w'intama w'Imana. Icyo usabwa nta kintu, gukiranuka, no kugira imirimo myiza ndetse no gusenga, nta kindi. Haleluya. Ukamenya ngo ikintu ni icyanjye, iki si icyanjye. Ukamenya amategeko y'Imana, ukamenya kuyoborwa n'Umwuka Wera ndetse na Kristo. Ubundi ukamwakira, ukamwizera, ukumva ko ari amaraso yari yakweza akagutunganya, akakuraho imyanda yose. Nta wundi mitwaro ikomeye yindi ntayo. Ni ukwizera umukiranutsi Kristo utarigeze ubonekaho icyaha, ukizera amaraso ye ko akweje, akagutunganya, akaguhumbanura, akakweza. Ubundi ku munsi w'imperuka amazina yawe akazahamagarwa mu izina rya Yesu. Uri umuntu udasanzwe rero, umuntu ufungura video y'amasengesho, umuntu utega amatwi ijambo ry'Imana, umuntu ujya gusenga akajya mu rusengero, uwo muntu arahirwa, yaratoranyijwe. Ibi bivuze yuko ntayobewe ko muri deliverance njya nirukana abarozi mu rusengero. Muri deliverance njya nsengera abantu nkasanga hari abarozi babaroga kandi bahora imbere y'Imana basenga. Ibyo ndabizi cyane. Ariko Yobu ikinya cya mbere biravuga ngo abana b'Imana bagiye mu rusengero gusenga, na Satani ajya gute? Ajyana nabo. Kandi Satani yajyanye nabo ari mu bantu, akoresha abantu. Ibyo nibyo nkunda kwita intambara y'umwuka, ntacyo bitwaye. Ariko umuntu ufungura amagambo y'Imana akagira inyota muri we yo kumva ijambo ry'Imana, akagira inyota muri we yo gusenga Imana, umuntu aba yaratoranyijwe. Umuntu ujya mu rusengero atajyanywe no kuroga abantu, atajyanywe n'ibindi bitandukanye, abambaye neza, atagiye kureba abakobwa beza baririmba n'iki, akajya yumva afite inyota yo gushaka Imana, uwo muntu aba yaratoranyijwe. Uwo muntu biramubwiye ngo arahirwa. Haleluya. Kuko hawe kwambara umwenda
uwo mwenda w'igitare ni mwiza niwo mirimo yo gucyaruka. Uyu muntu yarahirwa kuko yaratoranyijwe. Ati hahirwa abantu batoranyirijwe ubu bukwe bw'umwami Imana, kandi ati ayo magambo nayo kuri kw'Imana. Turi ku ijambo rivuga ngo umunsi w'ubukwe bw'umwami Yesu, cyangwa se umunsi w'uburakari bw'Uwiteka ku banyabyaha, ariko ku bakiranutsi ni umunsi w'ubukwe. Kandi ku munsi w'ubukwe abantu barishima. Haleluya. Ntabwo uyu munsi rero ari story gusa, ari tera story. Uyu munsi ntabwo ari tera story, ahubwo ni covenant, ni isezerano ry'abantu n'Imana ridakuka. Ni umunsi abantu twuga ngo mu izina rya Yesu, ni umunsi wo guhura na Kristo, ni umunsi wo guhura na Yesu. Wundi uvuga ngo mu izina rya Yesu, ni umunsi wo guhura na Kristo. Ngo amaso yacu ntiyazambona ngo ntabwo ari ay'undi muntu, ni amaso yacu. Ibi tumaze kureba rero ni ibintu birivuga, igenda ivuga ku minsi y'imitegurire y'uyu munsi. Haleluya. Nibyo birigenda ivuga. Na Yesu yagiye atanga ibitekerezo byinshi kuri uyu munsi, aho muri Matayo 25:1 kugeza kuri 13 yatanze igitekerezo cy'abakobwa 10, 5 b'abapfapfa na 5 b'abanyabwenge. Ati bari biteguye bafite amavuta, bafite amatabaza yabo, ariko abandi 5 b'abapfapfa bari biteguye, ntabwo bari biteguye. Abakobwa b'abapfapfa 5 nta matabaza ari bafite, nta n'amavuta. Ngo umukwe araza asanga bari mu bahanjuzi, ariko bagarutse ngo basanga umuryango wageze gute, bamaze gufungwa. Kubera iki? Kutitegura. Haleluya. Ubutumwa tubona muri iki gitekerezo cya Yesu nukomeza kwitegura, tukaba amaso, amatabaza yacu agahora yaka. Haleluya. Tukaba kwizera, tukaba mu rukundo. Ntabwo tuzi isaha cyangwa se umunsi. Niyo mpamvu tukwiye gusenga ubudasiba kugira ngo duhore twezwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Tuzabona amaso n'amaso yacu umwami Yesu. Kandi biravuga ngo kuko bidashoboka ko umuntu abona Imana yambaye umubiri, tuzahindurwa rero duse nawe. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana 3:2 niho nasomye hambwira ko tuzabona umwami Yesu n'amaso yacu ubwacu. Haleluya. Nta marira, nta gutaka, nta kuribwa, nta kuboroga, nta madeni, nta hembe, nta nyabingi, nta gitega, nta jyajya, nta bacwezi, nta Ibyahishura 21:4. Nta marira cyangwa se kure cyangwa gutaka bizagaragara hano. Wizahanagura amarira yose ku maso yawe, ukandi urupfu ntiruzabaho ukundi. Nta rupfu. Kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibintu bya mbere uyu munsi turimo bizaba bishize, tugiye kwinjira ku bya kabiri. Imana dufashe cyane abakozi Imana bene data. Ibintu byose bya mbere bizaba bishize, ibyo kuribwa, gutaka n'ibiki byose no kuboroga bizaba bishize. Haleluya. Ikindi ko tuzaririmba indirimbo turibane n'abamarayika, indirimbo nshyashya itaregeze iririmbwa. Ibyahishura 5:9 tuzaririmbana n'abamarayika b'Imana. Haleluya. Haleluya. Imana hari impamvu itumye umunsi uriho kugira ngo uvaye amagambo, no kugira ngo wongere ushakishe gucyanuka kw'Imana, wongere ushake Imana, ushake amaso yayo, ndetse ushake no gucyanuka kwayo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Yesu rero arimo kugutumira akubwira ngo ngwino witegure kuzajya muri ubukwe bw'umwami Yesu. Byahishura 22:17 ngo umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi uwumva aya magambo uwumva nahamagara ati ngwino, kandi ufite inyota naze, ushaka ajyana amazi y'ubugingo ku buntu. Oya ni magambo Yesu arimo arahamagara, arimo aratumira abantu ngo bazitabire uyu munsi w'ubukwe, uyu munsi w'ubukwe bwiwe. Ndetse ngo nawe arakubwira ngo niba uri kumva aya magambo, tangira utumire ubwira abantu ngo ngwino.
niyo mpamvu nanjye ndimo ndabatumira mbabwira ngo ngwino twitegure kuzagaragara muri ubu bukwe bw'umwami Yesu Kristo. Muze, karibu. Nawe genda ubwira abantu ngo nimuze mwitabire, genda nawe utanga ubutumire ubwire bene data. Impamvu twigisha amagambo nuko Yesu yavuze ngo tugende tubwize abari mwe bose ubutumwa bwiza, tubabwiye ko ubwami bw'Imana buri hafi, dukiza abarwayi, twirukana abadayimoni. Ikindi abizera bazajya bajya mu matorero y'umwuka babatizwe izina rya Yesu Kristo kugira ngo bazabashe kugaragara muri ubu bukwe. Impamvu tubwiza amagambo nuko ariyo magambo twatumwe, nuko ariyo magambo y'ubugingo Imana ishaka ko tubwira abantu. So ndagutumiye rero nawe ugenda utumira abandi, wabwire ngo nimwitegure mukora imirimo myiza, kuko twabonye ko imirimo myiza ariyo mwambaro yera yo gukenuka, mube neza, mwubaha Imana, kuko uyu munsi ni umunsi wo kwambara imyenda yera, ni umunsi wo gucyanuka, kandi ni umunsi udasanzwe. Abantu bakomeze bizera Imana, bakomeze bakorera Imana, bakomeze bakiranukira Imana, bakomeze bambara imyenda yera, kugira ngo tuzabashe kuboneka muri uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Haleluya. Tujye gusega Imana. Ngana ku musozo, ubukwe bw'umwami Yesu buri hafi. Ntidukererwa kubutaha, ntidukererwe n'iby'isi. Iby'isi byigukereza, iby'isi byikurangaza, bishake mu kuri, mu kiranuka, ariko byo guteranya n'Imana. Haleluya. Twitegure duhinduke uyu munsi. Hinduka niba hari ibyo wari uri mu munsi bibi datunganye, uhinduke kugira ngo ukomeze urugendo rujya mu ijuru. Senga Imana kugira ngo uwo munsi uzasange uri faya, umunsi ntuzagutungure. Haleluya. Sengera umuryango wawe kugira ngo uwo munsi byibuze azajya abantu benshi baruhuka mu muryango wawe, batoranywe kutabona ubukwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibyahishwe 22:7 tugana ku musozo, ngo kandi dore ndaza vuba, hahirwa uwitondera amagambo y'ubuhanuzi bwa kino gitabo. Biriya bintu byose twatangiye bya Mose, bya Sefaniya, bya Yoweri, ibintu bagiye bahanura, wahirwa umuntu witondera ariya magambo yose yo muri iki gitabo. Haleluya. Dusimbutse 22 ibyahishwe 14, ngo hahirwa abamesa ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo, kandi banyure mu marembo binjiye muri rwa rwuri. Murabizi ko mu itangiriro umuntu yirukanwe muri Edeni kugira ngo adasoroma cya giti cy'ubugingo akakirya akarama, ariko aramiye mu byaha. Uyu munsi rero abantu bamesa ibishura byabo mu maraso Yesu Kristo, abantu bihana bakemera guha Yesu Kristo ibyaha byabo, akabibabarira, akabihanagura, akabikuraho. Abantu n'abantu bakomeye cyane, kuko bahawe ububasha bwo kwegera cya giti cy'ubugingo noneho kugira ngo bakirye babashe kurama iteka ryose. Ntabwo tukirukanwa kuri cya giti cy'ubugingo, ahubwo twahawe kukirya kubw'amaraso yande ya Yesu. Ndakwifuriza rero mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti kuzaba muri uyu munsi w'Uwiteka. Natangiye babwira ko ari umunsi w'uburakari bukomeye cyane, ari umunsi w'umujinya, umunsi w'ibihu n'ibicu, umunsi uteye ubwoba w'induru no gusenywa no kurimbuka kw'ibintu byinshi no kwangirika kw'ibintu byinshi. Ariko dushoje Bibiliya ivuga ngo hahirwa abantu bamesa ibishura byabo mu maraso Yesu Kristo kugira ngo bazabashe kwegera cya giti cy'ubugingo, noneho bagisome, bakirye, barame, kuko nta rubanza nibaza barimo kuramira mu byaha, kuko ibishura byabo bizabyera. Amaraso Yesu Kristo yarabyiyojeje, yarabihanaguye kubw'imirimo, kubw'urukundo, kubwo kwizera Kristo, kubw'igitambo kizima cyadukuyeho ibyaha ndetse n'ibicumuro. Reka dusenge abakozi Imana bene data. Genda utumira abantu, babwire ngo ni karibu mu bukwe bw'umwami Imana, mu bukwe bwa Kristo. Hanyuma utumire n'abandi, ukanda like ndetse na subscribe, abanditse like wakande, kugira ngo dukomeze gutumira abantu muri ubu bukwe babone video, kandi nawe utangire gutumira muri karitsiye n'imiryango by'abantu ngo nimwitegure gutaha umunsi mukuru, ubukwe bw'umwana Yesu Kristo, ndetse natwe umunsi w'itorero, kuzamuka kw'itorero, umunsi wo gushyingirwa. Ibyo rero
birahari ku bantu bamese ibishura byabo amaraso Yesu Kristo. Nimukangwe n'ikoranabuhanga, nimukangwe na bya bintu njya mbona ku ma YouTube ngimeruka imibare 336. No, ibyo ntacyo bitwara umuntu umese ibishura bye ubaha Imana witeguye kuzaba. Rero ibyo ntacyo bitutwara twebwe nta n'ubwo twabiha umwanya, kuko niba twizera Kristo azatuyobora mu kuri kose. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Nge nawe reka tuzamura amajwi dusenge, tugendeye ku magambo twumvise. Zamura ijwi rya usenge mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwiteka Mana ikomeye, uwera wa Isiraheli, ndagushimye mu izina rya Yesu Kristo ko hari umunsi wateguye utazwi na Kristo ubwe, ahubwo umunsi wawuzi. Uzabwira Yesu ati byuka cyangwa haguruka ujya gutwara itorero. Turagushimye Kristo, turi muri bamwe watoranyije kuzataha buno bukwe, kandi turiza tudashidikanya ko ubukwe tuzabutaha, kuko ni wowe mugeni wacu, ni wowe mugabo wacu, ni wowe uturangaje imbere. Niyo mpamvu twinginga amaraso yawe kugira ngo uyu munsi atwuhagire, ibishura byacu byezwe mu maraso yawe, kugira ngo tuzabashe kurya cya giti cy'ubugingo, tuzabashe kuba mwanya w'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turihaniye ibyaha, turihaniye ba sogokuruza, turihaniye inshuti n'imiryango yacu. Mwami, agakiza kabe kagaragara mu mafamiye yacu, ku bana bacu, ku bo twashakanye, ku bavandimwe n'inshuti, kugira ngo uyu munsi utazabatungura, nabo bitegure. Tubahaye ubutumire, Mwuka w'Imana ubatumire, ubararike kuzabana natwe muri uyu munsi w'amateka, uyu munsi mwiza ku bakiranutsi, ariko umunsi uzahinduka mubi ku banyabyaha. Bave mu gice rero cy'abanyabyaha, bave mu gice cy'ihene, ahubwo binjiye mu gice cy'intama, aho abantu bazambikwa amakamba, aho abantu batazongera kwirara no gutaka no kuboroga, ahubwo bazabaho bishimye iteka ryose. Urakoze Mwami Yesu, komeza utwambika imyambaro yo gucyanuka, yo kwera, ariyo mirimo myiza, no kugira neza no kugwa neza n'urukundo. Uduhe umutima ukomeza kwambara iyo myambaro, ndetse no gushaka Imana, ndetse no gucyanuka kwayo, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Urakoze Mwuka wera w'Imana. Nsengeye abantu bari barasubiye inyuma kugira ngo bagarure mu rugo, wongere ubahe guhindukira no kwihana, bazabashe kuba muri uyu mwanya ubugingo bw'iteka, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Niba utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, reka ngusengere. Zamura ikiganza cyawe ngusengere mu izina rya Yesu. Uvuga ngo Mwami Yesu, ndakwakiriye, umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Uyu munsi nitarukanyije n'umwijima wose, ubugingo bwanjye bubohorwe uhereye itariki, wishanywe na Kristo mu ijuru. Ndakijijwe mu izina rya Yesu. Nize Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Ndahamya kandi ndizera ko Imana yamuzuye mu bapfuye. Nanjye nzazuka ku munsi w'imperuka, nimbane na Kristo imyaka irenga 1000. Amen. Reka ngusengere. Uwiteka Mana ikomeye, uwera wa Isiraheli, ndasengera abantu bakiriye Kristo mu bugingo bwabo, n'abandi bamwakiriye ikindi gihe. Twese utwambika imbaraga zo komeza kwizera, gusenga, ndetse n'urukundo, kwihana kwezwa buri munsi, kugira ngo twese tuzabashe gutaha buno bukwe, mu izina rya Yesu Kristo. Abakijwe uyu munsi kubw'ijambo ry'Imana, kubw'amagambo y'Imana, kuko ntabwo uvugira ubusa amagambo nk'aya, ubambika imbaraga zo komeza mu gakiza kawe no mu rugendo rwawe, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze Uwiteka ko ubikoze, kandi utwambitse imbaraga, utwejeje dukweho ibyaha n'ibicumuro byose n'imirimo yose mibi ya Satani. Tubisabye Imana Data, Umwana, ndetse n'Umwuka wera. Amen. Reka dusengere ibyifuzo bitandukanye
bya hano mu isi tugenda duhura nabyo. Harimo abarwayi, harimo abantu bafite intambara zitandukanye z'ubuzima bwa hano mu isi. Tubasengera Imana igira icyo ikora ku buzima bwabo. Hari abafite ibyifuzo by'abana babo, abo bashaka, ubusore bwabo, ibijyanye n'iterambere. Bose tubasengere Imana ibagire neza mu izina rya Yesu. Abafite imanza, abafite amadeni, abafite ibibazo by'ubukene, abafite ibibazo bigiye bitandukanye, tugiye kubasengera. Imana yo mu ijuru, haleluya, niba yagukijije indwara z'umutima n'ibindi byo mu buzima busanzwe, irabiguha. Ubwo itakwimye Kristo, ntabwo irabura kumuguhana n'ibindi byose wifuza. Ngewe nawe reka tuzamura amajwi dusengere ibyifuzo byacu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Mwami Yesu, waravuze ngo icyo tuzasaba cyose Imana mu izina ryawe tuzagihabwa. Muri Mariko 13:17 waravuze ngo hari ibimenyetso bizagumana n'abizera. Bazarambika ibiganza ku barwayi bagira gute bakire, bazirukana abadayimoni mu izina rya Yesu, bazavuga indimi nshya, niba banywa n'ikintu cyica ntacyo kizabatwara. Aya masaha tugezemo, iyi minota tugezemo, ndasengera abarwayi, ndasengera abantu bafite ibyifuzo bitandukanye. Waravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe tugusange uzaturuhura. Hari abantu turushye, hari abantu turemerewe, turemerejwe n'ubukene bwo mu isi, indwara zo mu minsi ya nyuma, ibibazo bitandukanye byo mu miryango, by'amafamiye. Uwiteka Mwami, turarushya, turaremerewe, tuje imbere yawe mu izina rya Yesu, tukwinginga nyagora ku ngoma Imana, uturuhure ku bwa Kristo. Uruhura abafite imitima iremerewe, abafite agahinda gakabije, abantu bababaye barimo kuribwa, bari mu buribwe, abantu bafite depression itandukanye. Mwana, mu izina ryawe Yesu turasenze kugira ngo ugaragaze imbaraga zawe ku buzima bwabo. Abantu bafite imanza bitegura kuburana, kandi imanza zitabanaturutseho, rimwe na rimwe baburana n'iby'ukuri. Witeka Mwami, waburanire, wabera Imana, ubagarareho mu izina rya Yesu Kristo. Abantu bari mu byaha, ubusinzi, ubusambanyi, ubujura, inzika, amahane n'ibindi byaha bitandukanye bibi umuntu atavuga, turakwinjiza Uwiteka, ubese ubatunganye, wayobora inzira yo gukiranuka, inzira y'ukuri mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turasengera abantu barwaye, hari abarwaye indwara zisanzwe. Uwiteka, ikiganza cyawe gikiza, aka kanya gikiza uyu mwene data mu izina rya Yesu Kristo. Hari abarwaye indwara z'imyuka mibi zikomoka ku marozi, ndi gusenga Uwiteka Mwami, uhitane ibyo birwara, utesha agaciro imitongero, utesha agaciro iyo mivumo, ibyo bamwoherereza ubifatire mu nzira bitaramugeraho. Iyo myambi igenda nijoro mu gicuku, iyo myambi igenda ku manywa y'ihangu, turayivunaguye mu izina rya Yesu Kristo. Yesaya 57:17 waravuze ngo intwaro zose bacura kuturwanya nta kintu zigomba kudutwara. Ndavunagura izo ntwaro z'amahembe, izo ntwaro z'ibitega, izo ntwaro z'imyuka mibi, intwaro z'amagini na zajyajya, imyuka yose iri satanike, turayitesha agaciro mu izina rya Yesu. Ibikomangoma bya Satani, imyuka yo mu kirere, imyuka muri famiye, mu izina rya Yesu Kristo turategetse kugira ngo iyo mbaraga z'umwijima zikurekure. Akira ubuzima, niba urwaye akira gukira, kirakubohoka. Imana ikuvaneho karande, Imana ikuvaneho imivumo, Imana ikuvaneho imyuka mibi y'abarozi, Imana ikuvaneho ingaruka z'ibyaha by'ababyeyi cyangwa ibyo wikururiye nawe ku giti cyawe. Imana itubohore, idukore deliverance. Uwiteka tukureho imbaraga zitwaza igitugu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ibyafunze iterambere, byaguteje amadeni, byafunze bikaburuka umugisha wawe, Imana ibitesha agaciro, ikureho izo nzitizi, ikureho iyo mivumo, ikureho iyo myuka mibi, ikureho izo mbaraga z'akarande mu izina rikomeye ry'Umwami wacu Yesu Kristo wapfuye akazuka. Urakoze Uwera wa Isiraheli, tugusabye imbaraga, tugusabye gutsinda, tugusabye kunesha,
tugusabye haleluya, uduhindura umuriro, uduhindura abanyimbaraga mu isi y'umwuka, ubugingo bwacu burindwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndasengera ibyifuzo bitandukanye abenda tabarimo bagenda bandika ibyo bagenda bandika mu izina rya Yesu Kristo, ibiri mu bitekerezo byacu n'imitima yacu tutakwigwa twatura. Uwiteka turasenze turasabye mu izina rya Yesu Kristo, buri muntu wese umugenderere, buri muntu wese umutabare, ucinzira nyagura ku ngoma y'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Umuhagarareho umubere Imana, kuko uri Imana ikomeye kandi uri Imana igira neza. Urakoze Uwiteka, turagushimye kuri Imana ikomeye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Nanjye ndasenze kugira ngo ubane nanjye mu masengesho n'ivuga butumwa ndimo muri iki gihugu mu izina rya Yesu Kristo. Umureshe imirimo n'ibitangaza, mvuge mbwirijwe nawe, akanwa kanjye gahindura umuriro, umubiri wanjye uhindura umuriro, ibyanjye byose ubihindura umuriro mu izina rya Yesu Kristo. Unyambike imbaraga, unkoreshe mu rwego rwo hejuru. Haleluya, mu izina rya Yesu. Unyambike imbaraga mu isi mwuka mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ijwi ryanjye icyanjye cyose ugihindura umuriro mu izina rya Yesu Kristo. Umuryango wanjye wose uwurinde, urindisha umwuka wera n'umuriro. Uko nguko niko nsabira buri muntu wese turimo turasengana mu izina rikomeye y'umwami wacu Yesu Kristo wapfuye akazuka. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza kubw'amaraso Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka tubifurize kugira ibihe byiza. Hari abantu bari ku manywa, hari abantu bari nijoro, buri muntu wese isaha aherereyemo tumwifurije kugira ibihe byiza, tumwifurije kugubwa n'Imana. Imana ikurinde, nyaboneka ikiruta cyo byose tuzahabwe ubugingo buhoraho mu izina rikomeye y'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Kanda like, kanda subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Imana y'amahoro ikugire neza. Shalom. Yego, mukunda dusengere, turi mu ivugabutumwa. Twagiye gusenga mu Bugande, niho turi. Ngira ngo maze nk'iminsi, naje ku itariki 15 nibwo naje. Ni urugendo runini kuko nakoresheje hafi amasaha 10 kugira ngo magere. Gusa turashimana ko yaturinze ikabana natwe, kandi n'ubu ikomeje kuturinda. Nta kindi kintu cyatuzanye inaha ni ugusenga, nivugabutumwa matorero, nivugabutumwa ku musozi, nivugabutumwa twajemo. Imana rero ikomeze kubana natwe muri aya masengesho turimo inaha. Ndimo nditegura no kuza kubwiriza ahantu mu itorero rimwe muri overnight, cyangwa se amasengesho bise overnight. Imana ize kudukoresha imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. So rero Uwiteka bagire imbabazi, Uwiteka bagire neza. Reka tubifurize kugubwa neza, abafite akazi tufite akazi keza mu izina rya Yesu Kristo. Imana isubize ibyifuzo byacu twese, tubisabye Imana Data, Umwana ndetse n'Umwuka Wera. Amen.